Mwiriwe umusaza. Yego yego. Amakuru. Beza. Nkuko abantu bari kubibona turi ahantu hari ibiti binini ibiti bine ariko turagira ngo umanzu nibwire abanyarwanda badukurikiye. Nitwa Muhira Celeste. Abantu mu kigabiro cya Bumbogo. Mu rugo rw'umwami. Abantu turanye ntuye hafi yabo. Uravuze ngo turanye n'urugo rw'umwami. Ese ni umwami wa kangahe ni umwami nde? Ni umwami kuza kujya umwami menye gusa ni umwami Rwabugiri. Akaba ariho yatuye akaharongora umugore Kanjogera. Ubu hano turi kwa Kanjogera. Ni kwa Kanjogera na Rwabugiri. Abantu bari kutureba bari kwibaza ngo ese ibi bintu kuko ni ibyanyabyo bari kubaza ngo ibi biti byaba bimaze imyaka ingahe nk'umusaza tugerageje bimaze imyaka 150 imyaka 150 50 umusa ko numva ari myinshi cyane kuko bihagaze igihe kinini abantu bari kudukurikirana bashobora kureba iki giti bakareba ngo iki giti muri kubona ni igiti gihagaze imyaka 150 reka dutemberemo ugende dutemberezamo utubwira ngo ese ku bantu bivuze iki ahantu kuba turi ari mu murenge wa Bumbogo kuri mwebwe nk'abaturage aya mateka abamariki batumariye ko tugenda twibutsa abantu badutwajirije bategeka abategetsi bategetsi ba mbere b'abatware n'abami bigakomeza kutwibutsa uko u Rwanda rwagiye ruzamuka rwiyuka kugera uyu munsi noneho ni ukuvuga ngo bantu bumva ngo u Rwanda ngo rw'igasabo ese aha hantu kuko niho u Rwanda rwahereye niho u Rwanda rwavukiye turi ngo usobanure buri umwe wese udukurikiye rwavukiye igasabo aho umurenge wa gasabo hejuru ya Muhazi hejuru ya Muhazi bahavuye baza bagura bagera hano induza ibumbogo umusa noneho turagira ngo utubwire muri makenya ese ufite imyaka ingahe ugereranyije n'imyaka 70 imyaka 70 imyaka 70 gukuru kumva ngo nawe turakeka ko wakuze ukabona ibi bintu biri hano ese mu bakuru yenda ubashije kubona bagusobanuraga ngo iki twasanze abasaza bahakuze ari basobokuru nabo bagiye basobanurwa n'abandi gihe ababi bahagereye gihe Rwabugiri hatuye aka kanya tuhagaze isaha nk'ingiyi wifuje kutuganiriza ku mateka y'ibi biti ese ibi biti ko turi kubibona turabona amababi yashizeho ese ntago bijya byuma ngo mutekereze no kuvuga ngo muje kubicana biba bimeze bite ntago tubicana ntago bijya byuma bibaho bikabungabungwa buri aho kiba cyavunitse hari se minzuki abaga minzuki none igihe kigeze ngo bakivuna bakijyana bakacyanze bakijyana hari hantu kukigira ariko ntago bijya bicana kandi ntago bijya byuma ibiti byari bitatu aza kuvukamo ikindi cya kane ubundi byari bitatu ku muntu uwo ari we wese wagira kuri ibiti agahita agira mu bwoba ati hashobora kuba nta magini yaba arimo wamubwira iti ibi biti byabayeho ariko byajyaga bigira ikintu kibiranga byajyaga bigira inzoka ibamo nini cyane ifite nka metero 30 ubu yenda yaba igihari inzoka nini ifite nka metero 30 mu burebure ariko n'ubu yaba igihari ibihaba ntabwo tukibura kubera ko abantu bahugarije bakahatura ibihuru bakabivanaho ariko yahabaga akaba muri rumbu y'inzuki urabibona aho zabaga haje kuzisengera muri habaga inzuki hari ahumye buriya n'inzuki zabagamo zabagamo haraguhuki babizomoramo buri gihe iyo kuye bihinduka ese nk'umuturage utuye hano w'i Bumbogo ni iki akora kugira ngo asigasire aya mateka urabona isuku uko bahakora baraharura barahakubura abantu bahora bahakubura muri bisi bahoraho kugira ngo amateka ase neza urabona ko n'ubu hari isuku ateye pasiparama barakubugwa buri munsi bahoramo baturaga mu babi utu tubabi turimo urabona ko amateka yahabungabungwa buri gihe uko ameze kose tuzi ahandi hantu haba amateka y'ibwami ko hashyizweho na gahunda ya visiti Rwanda hasurwa
ese hano hantu niki ntago hari hatekerezwaho kugira ngo abaturarwanda n'abanyarwanda n'abanyamahanga bajye bagerageza kuza gusura bari babitekerejeho bahashyize iyi biza kugira ngo bazahubake ariko ntago birage ngo babishyire muri gahunda ariko urabona ko biza bashyize icyapa gihari hari haruguru haracyari hari hepfo bose bari bashyize muri biza yo kuhubaka niba ko bikibiza ngo kigiye ariko niko bigeze ubu bari bashyize biza kugira ngo bazahubake biza y'ubwami mizi y'ubwami ni ukuvuga ngo amateka ya hano hantu abantu batari bazi ibi ni ibigabiro by'ubwami ese iyo umuntu avuze ngo ibigabiro by'ubwami nk'aho nk'umusaza y'inararibonye abashatse kuvuga iki abashatse kumvikanisha iki niho kuvuga biro icyo gihe umwami bamubazaga ahantu hariya akaba ari biro bye ni ukuvuga ngo niho ubwami bwabarizwaga ubu duhagaze muri ofisi y'umwami mu biro by'umwami niwe kandi n'ibindi biro nk'uko mubibona umusaza yatuganirije ati ibigabiro by'ubwami bishatse kuvuga ngo ni nka ofisi cyangwa se ibiro by'umwami yabaga arimo yatuganirije yatweretse kuri buri kimwe kuri mize twabonye ko uyu munsi ni umunsi twasuye hano hantu ariko ni n'umunsi w'isoko ese kuba aha hantu abantu cyangwa se abana cyangwa se urubyiruko rutaza ngo muruganirize aya mateka mwumva kuri mwebwe nta kibazo kirimo turayabaha mu bitaramo turayabwira barayaza abana bageze nk'uko nawe uje turayabaha ngo n'abandi tukabaha amateka ubu yakeneye turayamuha murayamuha ese umusa nk'akantu nta kantu mwazakora yenda nko kuba mwahuriye nka hano yenda nk'abana murahataramira tukakorera nk'akanama cyangwa nk'ibintu bya makoperative tukaba tuhataramira igihe cyose iyo uje usanga hari abantu bahataramira niyo mpamvu nawe uhabona isuku nta mwanda uhari harakeka bisa bigaragara ko ni muri ofisi y'umwami nakungura nkomeza kukubwira amateka umwami yari afite ahantu bacuraga amacumu y'ingabo ze hariya kuba aho bita bumbugu bwa nkuzuzu aho ngaho niho bacuriraga amacumu abantu bazajyana ku rugamba n'ibindi bikoresho bifashishaga mu buhinzi buke byose bigacurirwa aho bita bumbugu bwa nkuzuzu noneho mu nyazangara niho inka z'umwami zarishaga iruguriya epfo agana mu ngara aho bita bumbugu bwa ngara noneho ku kigina cy'imvuzo niho umwami yaminaga ibivuzo ubwo nahagana hehe ubwo babita ikimoteri hano haruguru inyuma y'amashuri hari gatoya ubwo ibyo bengaga byose ibisigazwa byose byo ku kigage byose bajyaga kumena ubwo ahantu bita mu mvuzo ubwo impamvu bahise mu mvuzo ni ukubera icyo ibintu by'ibisagazwa byose byavuye mu rugo rw'umwami ese umusa watubwiye ko inka zajyaga kurisha mu ngara se zatahaga he zatahaga hano ku rugo rw'umwami hano mu rugo rw'umwami ese turi kwibaza ngo aha turi kubona ibigabiro bine tukabona ari ahantu hatonya ese ubu na zino ngo ziri hepfo ntihari abantu baba batuye ibwami ubwo ngubwo uyu bwami ubu butaka bw'ubwami bwarurwanda rwose umwami yagabanaga nawe aha igihugu cyose kiba ari icy'umwami ntabwo umwami irangira uwo bagabana kuko aho ageze hose aba ari mu butaka bwe oke umusa ni ikihe kintu noneho watubwira cyangwa se ukabwira urubyiruko icyo nkubwira umwami yari abanyarwanda bose umwami ntabwo yayoboraga nta bwoko yagiraga yayoboraga igihugu cyose cyari icye akayobora abanyarwanda bose yari umwami w'abanyarwanda agakorera abanyarwanda inshingano ze yari ashinzwe icyo rero nicyo cyane nakubwira ndabashije abankuriye bagiye babwira umwami yari igihugu abari mu gihugu bose abana urubyiruko abagore abadamu bakaba umwami baba mu gihugu n'icy'umwami ariko se umusa yenda mwe mwakuraga hari imigani yari iriho hari imigani ngo yacibwaga abantu barashinzwe gucira imigani ubwami ibyo bintu niko naba mbizi nawe niko byabirira imigambi yabagaho kuko abantu barataramaga bakavuga imigani bagahana inka bikaba ibiganiro byabaga bigize mu nkera bikaba igitaramo bakavuga ati canemo ndetse n'udacanemo runaka ntiyari yampaye inka nawe utayifite ukamucanisha ukamuha inka
uko byagenda eh ngo muze yamayinka noneho rero ha budafite nk'utoroye mukamucanisha mukamuhinga nawe akava mu bakene agahabwa inka akamworoza noneho kuko yataramye igitaramo gikaza akaza kukivana binga abantu bataramye bari hari yabagize abadafite inka nabo bakagabana ase ukurikije kuri ibyo bintu byabaga ubu ngubu nk'umusaza nkawe ushaka gufata abantu ukabataramisha baka bakishima ba ibyo bintu biracyabaho imigani kacibwa ese nibyo bisakozo bigasakuzwa urugo rumeze neza kwa haze n'imigani yahaba abana bakishima bagakinga bagatarama bagasangira ibyo bafite uko byabigana kose numvishe neza no kuvuga ko utaca umugani utahaze ntabwo we umuntu wacyaga rumaze guhaga ntabwo abantu bacaga imigani bagatarama inkeri kaza kuko bashiriza bashaka kuganira n'abana mu rugo burya basakuza bagaca imigani kuko bamaze kunezerwa nta yindi muntu bafite bari mu gukora none bakajya mu by'imigani bakagenda baganira amusa tumva ibintu bikaze ubwo twajyaga twumva ati yenda ikibazo yenda cy'uko twe urubyiruko dukura nta mu ishuri batubaza imigani ikatunanira wasanga ari icyo kibazo cy'inzara cyatubayeho byategwaga buri uko abantu ba kera bashaka gushyiraho n'abana babo bakaganira nabo bagatarama kandi hari hataraba nk'ibi turimo byo gushaka amafaranga abantu bahuraga mu rugo bagasangira bakahisha amagwa bakagwa inzigiyo ikaba bakabaza gushyiraho n'abana babo bakaganira ariko uyu munsi urabyuka ajya gushaka amafaranga undi akabyuka agenda ntabwo babona imwanya wo gutakaza bariganira biboneka muri wikende kandi muri wikende abana bakurikira amasomo mu makaye buke ntabwo bajya kwicara ngo baganire kuko iterambere rigenda riva hari ibindi byasimbuye ubu abana barajya mu makaye barakurikira amakaye bagasoma bakandika umubyeyi nawe akajya gushaka amafaranga ntabwo ajya abona kugira ngo bahure babone kuganira umusaza turi ngo ni iki wabwira umunyarwanda aho ari hose utekereza ko gusura amateka amwe y'u Rwanda atari ibyiwe ari iby'abanyamahanga ya gusura amateka y'u Rwanda n'iby'umunyarwanda ndetse kuko agomba kubanza akabigira ibye none abanyamahanga akazaza n'abibereka ariko yamaze kubyubaka kuko ari ibye kugira ngo atazabyibagirwa cyangwa akabisiga biraze n'abana be kugira ngo amateka atazibagira urabona ibi biti bimaze imyaka 400 imyaka 450 ntawabitebye kandi biracyabungwabungwa ni ukuvuga ngo n'abari tuzabisigira bazabibungabunga urabona twateye pasiporama turahakora isuku umusa watubwiye ko ibi biti bimaze imyaka 400 ese imyaka 450 ese ibi biti bishobora kuba byavaho imbuto bikajya guterwa ahandi ubundi ni ibiti bivuze iki ibi biti bishobora kuvaho imbuto bigaterwa ahandi bitewe n'icyo umuntu agamije gukora kuko n'ubundi byaratewe ariko ibiti bivuga agateka agira ngo bijye bihora biranga amateka icyo gihe kuko ariyo ibyo byerekaga amateka azahoraho azamara igihe ntabwo abantu bari bakubaka amazu cyangwa bubaka ibindi bintu bikomeye bateraga ibiti kugira ngo bizajye ari byo bigaragaza amateka amateka atazibagira umunsi watubwiye ko muri bino biti habagamo inzoka yapimaga nka 30 ese iyo nzoka yabagamije iki ese yari yahamuraga iki yarazaga yigendera cyangwa se yari yavugaga yenda kuko abantu berekanaga urabona ubu n'ibisi abantu bafata ibintu ubworozi neza ibidukikije rero n'icyo gihe kuko icyo gihe nta bantu bakunda bakwica ibintu bidukikije hari hakiri amashyamba hari inyamaswa abantu bakabana zo bakumva batahohotera ikintu gikikije ibindi muri ubwo buryo niyo nzoka ishobora kuba yahabaga bakayihura igatembera kuko ntacyo yangizaga nta n'icyo yonaga kugira ngo batahe ibyo bintu bizasigare byose byerekana amateka inzoka zibeho ibintu byose bibeho kandi bigaragaza amateka kuko nabo bagabuga amaparike n'ibindi ibyo bikoko ntihagire ibihohotera ariko kuba ugiye gishyizwe isuka iza yagiye bya bintu byirukanye ku muhinzi ahinga niko bya bintu byagiye nabyo bihunga umusore ndatugana ku musozo tureba ngo ugire ikintu ubwira abantu badukurikiye aka kanya kuri amateka wadusangizaga amateka y'ubwami aha twaba turi mu murenge wa Bumbogo iwabo w'ubwami ubutwari no kwagura igihugu umwami aho yageraga yumvaga aho yafashe yakugira akaguru kugira ngo yagure igihugu u Rwanda rube rugari u Rwanda rutegamye ngo yakundaga u Rwanda nyine yaragwagura kuko avuye aha ngaha yaguye u Rwanda aragenda atura ikabuye
ikabuye ikabuye hari ya buri kigari gari haba biri bitogwa ari hakuje akabuye n'ajabana arahatura ragu ngo yagendaga yagura amateka kandi yagenda yigisha abanyarwanda kubana neza gukundana kandi igihugu nacyagura cyo nabwira abanyarwanda rero muri iki gihe turi kumwe no gukunda igihugu no guharira kutasibaganya amateka no kugeza kugikirisha kandi urugiko rw'abazaho rugirisha kandi gukunda igihugu no kudasibaganya amateka cyane ahubwo bakayabumbatira bakayabumbatira umusa turagushimiye kandi ndakeka ko tuzongera dukora ikiganiro cya kabiri kimbitse tugureba amateka amateka umuco ibyayo n'umuco n'amateka bimeze bite nifuza ko tuzaganira byimbitse kandi umuntu uzakurikira ikiganiro cyacu azungukiramo byinshi azaboneramo byinshi ikiganiro cyari cyakindi ni umungu wanyu Musikalanga nandi kumwe na papa wacu mukuru urakoze cyane.